Mbanje kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana, imigisha y'Imana ibagereho. Ikaze nanone ku ijambo ry'umwimerere. Uyu munsi tukaba tugiye gusoma Zaburi 91. Hari video nakoze mvuga ku buhanuzi bw'iminsi ya nyuma mu gitabo cya Ezra kiva muri Apokarifa. Apokarifa ni ibihishwe, ntabwo ari igitabo kimwe, ni ibitabo 14 byose byavanywe muri Bibiliya. Ubushize nasomaga muri Ezra 2:15-35 mvuga ukuntu intambara izaba. Intambara icyo izaba, ibishirira bizaba byaka hirya no hino bimeze nk'inyenyeri ziva mu ijuru, amaraso azaba aseseka hirya no hino. Ariko ibi nibyo umuntu w'umunyabyaha Imana izamugenera, umuntu wanze gukurikira Imana, wanze gushaka Imana. Akaba ari nayo mpamvu bino bitabo byose babivanye muri Bibiliya. Ibi bitabo bavanyemo rero ni ibitabo 14 byose nk'uko ubibona hano. Bavanyemo Ezra wa mbere, Ezra wa kabiri, Tobi, Yudita, ibyasigaye ku gitabo cya Esiteria, inyurabwenge ya Salomo, bavanamo Baruk, bavanamo umubwiriza ikindi gitabo, bongera bavanamo ibaruwa ya Yeremiya, bavanamo isengesho rya Azariya, bavanamo Suzana, bavanamo Beri n'ikiyoka, bavanamo isengesho rya Manase, bavanamo Makabe wa mbere na Makabe wa kabiri. Ibi akaba ari ibitabo 14 byose bavanyemo, bivuga ku bihe bya nyuma, cyane cyane bizagwira umunyabyaha wanga uko gushaka kw'Imana. Ariko nubwo Imana izahanisha abanyabyaha, ibi ngibi yanditse hano muri cyo gitabo bavanye muri Bibiliya, iduha ukwizera natwe abayishaka amanywa nijoro, nk'uko tubisoma muri Zaburi 91. Reka tubisome muri Zaburi 91 rero, iguhumurize, igusubizemo imbaraga kugira ngo nawe ukomeze ushakishe mu maso h'Imana. Zaburi 91. Uba mu rwisho rw'Isumba byose azaha mu gicucu cy'Ishobora byose. Ndabwira Uwiteka nti: urubuhungiro bwanjye n'igihome kinkingira, uri Imana yanjye niringira. Kuko ariwe uzaba ugize ikigoyi cy'umugoyi na mugiga irimbura, azakunikiza amoya ye, kandi uzajya uhungira munsi y'amababa ye. Umurava we ni ingabo n'icyuma kigukingira. Igiteye ubwoba cya nijoro ntikizagutinyisha, cyangwa umwambi ugenda ku manywa, cyangwa mugiga igendera mu mwijima, cyangwa kurimbura gutsemba ku manywa y'ihangu. Abantu ibihumbi bazagwa iruhande rwawe, abantu inzovu bazagwa iburyo bwawe, ariko ntibizakugeraho. Uzabirebesha amaso yawe gusa ubona ibihembo by'umunyabyaha. Ibihembo by'umunyabyaha nk'uko maze kugusomera muri Apokarifa, uzabirebesha amaso yawe, ariko ntibizakugeraho, kuko wizeye Imana yawe. Kuko ari wowe ubuhungiro bwanjye, Uwiteka wagize Isumba byose ubuturo, nuko nta kibi kizakugeraho, kandi nta cyago kizigera kigera imbere y'ihema ryawe. Kuko azagutegekera abamarayika be ngo bakurindire mu nzira zawe zose, bazakuramira mu maboko yabo, udakubita ikirenge ku ibuye. Uzakandagira intare n'inuma, uzaribata umugunzu w'intare n'ikiyoka, kuko yankunze akaramata, nicyo nzamukiriza. Nzamushyira hejuru kuko yamenye izina ryanjye, azanyambaza nanjye mwitabe, nzabana nawe mu makuba no mu byago. Nzamukiza mu icyubahiro, nzamuha kubona uburame burambye, kandi nzamuha. Hano rero urumva ko dufite ibintu bibiri, dufite ibyago by'umunyabyaha wanga Imana, wanga gukora ugushaka kw'Imana, tukagira n'isezerano ry'Imana, Imana ikitubwira uko izaturinda abantu bayizera. Ni ukuvuga ngo ibi byombi uko ari bibiri bizaba, tubirebesha amaso, kuko twizeye Imana tugahitamo Imana. Niyo mpamvu rero ntabwo tugomba kugira, tuzi neza ko ibi bizaza, ariko ntibizatugeraho kuko twizeye Imana. Niyo wanyura mu makuba, niyo byagenda gute, niyo Imana yakugerageza, uzahame mu kuri kw'Imana, uhore ku ruhande rw'Imana, kugira ngo nawe uzambike ikamba. Tuzi neza ko ibihe bije byarahanuwe, byaranditswe, bashaka kubivanamo birananirana, kuko Imana ihora ari Imana. Reka rero dukomeze tume mu gakiza. Imana yaratwiyeretse, tumenye izina ryayo, kuko twamenye izina ryayo. Ni iryo sezerano Imana iguha. Imana irakubwira iti: kuko wamenye izina ryanjye, nzakurinda, kuko wampisemo, kuko wemeye kunkunda, ni weho nanjye nziyereka, kandi nzakwereka mu ishuri n'agakiza kanjye. Imana Iratwizeza, ikatwemeza. Ijambo ry'Imana ntirijya rihera na gato, niyo ritinze byanze bikunze rirasoza. Iravuga iti: warankunze, wahisemo gukurikiza inzira zanjye, nanjye nzakwiyereka kandi nzagukunda, nguhe n'agakiza kanjye. Ibyo Imana nibyo itubwira, ibitwibwire rero nta gushidikanya, nubwo akamuntu katabura, ariko jya wibuka iteka icyo Imana yagusezeranye, kuko isezerano ry'Imana niyo ryatinda gute ntirihera. Murakoze rero, Imana ikomeze ibarinde. Shalom, shalom, shalom.